ndabasuhuje cyane nk'uko mubibona rero yitwa Israel Mbonyi Cyambu akaba yaramamaye mu ndirimbo zaririmbiye Imana ndetse akaba afite YouTube channel igirebwa mu buryo budasanzwe bitewe nuko indirimbo ze usanga zaragiye zirebwa n'abarenga amamiliyoni runaka uyu munsi rero hari inkuru nshyashya hari inkuru nziza hari amakuru ushobora kuba utaramenye kandi wenda uri umukunzi w'uyu muhanzi niyo nkuru rero tubazaniye ni inkuru nziza ni inkuru navuga ngo iranezeza abanyarwanda bose cyangwa se abakunzi b'uyu muhanzi Israel Mbonyi nimucike rero ni mukanya gato cyane gusa nimba utarakora subscribe ariko kanya keza kugira ngo bikore unakoreshe ya kugira ngo utazajya ucikwa na updates zitandukanye zijyanye n'iyobokamana ndetse n'ubuzima busanzwe bwa buri munsi karibu rero mwahageze mwishakiro ry'ubutumwa bwiza handi tugera tugahembuka imitima tukabona byinshi bitunga ubugingo ijambo ry'Imana ubuhanuzi indirimbo ibihimbano by'umwuka ndetse n'ibindi bintu byinshi bitandukanye bidufasha mu rugendo rujya mwijuru mukanya gato rero turaje tubagezeho iyo nkuru cyashya cyangwa se inkuru tubafitiye kuri uyu muhanzi Israel Mbonyi Cyambu wamamaye nka Israel Mbonyi Minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane Olivier Nduhungirehe yagiriye inama Israel Mbonyi amusaba ko yakwimura hazakorera igitaramo kubera ubwishi bw'abantu bamukurikira. Ni igitaramo Israel Mbonyi yise Icyambu Season 3 kikazaba kuri Noheli kuwa 25 Ukuboza umwaka wa 2024 kikabera muri BK Arena ahazaba ari inshuro ya gatatu iki gitaramo kiba. Ku bwa Minisitiri Nduhungirehe arasaba Mbonyi ko iki gitaramo yagikorera muri Stade Amahoro kubera ko abafana be bamaze kuba benshi bakaba bakuzura BK Arena bakaburaho bicara. Mu butumwa nyujije ku rubuga rwa X ati nakugira inama isumba izindi yo gukorera igitaramo kuri Stade Amahoro. BK Arena ntabwo igifite ubushobozi bwo kwakira abafana bawe bose barimo abakristo ndetse n'abatari bo. Nukuri umutima wanjye urabyemeza. Mugihe Mbonyi ari kwitegura igitaramo cyo kuri Noheli mbere yahafite ibindi bitaramo bibiri bizabera muri Tanzania kuva ku itariki ebyiri kugeza kuri eshatu ugushyingo umwaka wa 2024 i Dar es Salaam. Ese namwe muremeranya n'uyu muministri wasabye Israel Mbonyi gukorera igitaramo muri Stade Amahoro? Ese mwebwe mubibona murabibona mute? Ese murabona ko ari ukuri? Ese niki wavuga kuri uyu muhanzi Israel Mbonyi wamaze kwigarurira imitima ya benshi? Rero icyo namubwira navuga ngo mwifurije kwagurirwa imbago, mwifurije amahoro n'imigisha bituruka ku Uwiteka kandi Imana ikomeze kumuzamura izamugeze kure cyane hashoboka ndetse ikiruta byose izana muherezo ryiza ry'abakiranutsi ubwo tuzaba twivuga imyaka imyanya myiza tuyimye dusingiza dusabanira mu ijuru kwa mahoro ahoraho nawe icyo gitaramo cy'abera azakisangemo. Murakoze rero nimba utarakora subscribe kandi kukanyekeza kugira ngo ubikore unakoreshe ya dukomeze kwagura ubwami bw'Imana. Ntatuzaba Yesu turi kumwe kukoze neza kushobora byose nubwo naca mubikomeye ndabizi neza kuwanesheje Yeah.